Nzozi umubyeyi wese aba afite ni ukubona uwo yibarutse yarabaye umugabo afitiye umuryango, itorero ndetse n'igihugu umumaro. Kugira ngo izi nzozi zibe impamo biterwa n'uburezi wowe wibarutse ari guhabwa uyu munsi. Uburezi bw'ukuri buha ubuhawe ubumenyi, knowledge, ikinyabupfura, discipline, no gushyira mu bikorwa, practical skills. Nta handi wabubona uretse muri Authentic International Academy Kicukiro. Authentic International Academy ifite icyiciro cy'amashuri y'incuke, maternelle, abanza n'icyiciro cya mbere cy'amashuri yisumbuye. Umwana wize muri Authentic International Academy asoza umwaka ari intyoza mu kuvuga neza Igifaransa n'Icyongereza, aba afite ubumenyi buhagije mu ikoranabuhanga no kwihangira imirimo. Ikindi kandi, ishuri ritegura ingendo zitandukanye zifasha umwana kwidagadura. Ikirenze kuri ibyo, uburezi butangirwa muri Authentic International Academy bushingiye ku mahame ya gikristo afasha umwana kwisobanukirwa no gusabana n'Umuremyi we. Authentic International Academy ni ishuri rya gikristo rifite abarimu b'inzobere bahawe ibihembo bitandukanye, haba ku rwego rw'igihugu ndetse no mu ruhando mpuzamahanga. Ni indashyikirwa no gutsindisha neza mu bizamini bya leta. Ishuri Authentic International Academy ryatangiye kwandika abana bifuza kwiga mu byiciro byose. Ihute kwiyandikisha imyanya itararangira. Authentic International Academy riherereye mu Karere ka Kicukiro, mu Murenge wa Niboyi, mu Karere ka Niboyi, munsi ya Kiliziya Katolika ya Saint Joseph. Ku bindi bisobanuro mwabariza mu bunyamabanga bw'ishuri cyangwa mugahamagara kuri nimero zikurikira: 0782085761 na 0786398756 na 0788861986.